nk'uko tubyiteze turi benshi CBCD iraza guhindura byinshi cyane, iraza guhinduka mu Rwanda nk'uko byatangijwe mu igeragezwa. Aha rero hari abantu benshi cyane baza gucarenjingwa mu gihe batamenye ino cryptocurrency. Urugero turaza kureba nk'umuntu yaratunze miliyoni 10 miliyari, aho biza kumusaba kujya kuyitranslatingamo zino CBCD. Biraza kuba bigoranye cyane, ndetse n'ubumenyi biraza kugorana kurusha wowe wari usanzwe umayininga amafaranga y'ikoranabuhanga. Navuga ngo rero buriya iyo umuntu yize akamenya biba byiza kurushaho. Niyo mpamvu mbahamagariye mwese kugira ngo muze tujye mu ishuri rya cryptocurrency, aho buri muntu wese azabasha kugira gute kwikemura ikibazo kiri ikoranabuhanga twegereje imbere. Wemera yuko mu myaka nk'ibiri kubona fiat money bizagorana, aho uzasanga transaction ari muri systeme gusa. Transaction ari muri systeme. Buriya reka mbaho urugero mu gihe cya covid. Mu gihe cya covid murabizi yuko gufatisha amafaranga mu ntoki byabaga ari ikintu kigoye cyane. Tekereza rero mu gihe noneho isi yose izaba irimo ivuga ngo nta muntu wemerewe gukora amafaranga mu ntoki. Wa muntu wamenye mining niwe azabyungukiramo. Okay. Hanyuma rero CBCD iraza gutuma zino mining dukora ano mafaranga ya cryptocurrency aza kugira agaciro ku kigero cyo hejuru. Nabwira ngo abantu mu mininga mushyiremo agatege. Yes. Ibi rero bivuze yuko ubu ni uburyo bwo kugira ngo bazamura no cryptocurrency bayongerera imbaraga ku buryo bugaragarira buri muntu wese. So ari mu mininga Pi Network, uri mu mininga Ruby, uri mu mininga Sidra, Bitcoin ndetse n'izindi cryptocurrency, nizere yuko nawe wumva akanyamuneza kari ku mutima. Yes. Hanyuma rero navuga ngo mu kiganiro tugiye kuganira kuri uyu munsi, navuga ngo ni ikiganiro kiza gutuma buri muntu wese wamenye mining, wamenye cryptocurrency yongera kugarura akagarukira hafi aho mu gihe yari amagenda acika intege. Okay, reka no mbanze mbahe ikaze mu kiganiro. Mwebwe mudahwema gukurikira Pi Mining TV, wowe uri hanze y'u Rwanda, mu Rwanda mw'imbere, ndetse aho uri hose ukagukurikira Pi Mining TV, nakubwira ngo ikiganiro cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibijyanye na cryptocurrency ndetse aho bihuriye na CBCD. Hanyuma rero ndabwira abantu bashyashya, nimba ugeze hano kuri uyu muyoboro bwa mbere, kanda subscribe kandi no kunzogera, hanyuma nawe ugerwaho n'ibiganiro bya Pi Mining TV. Nawe uramaze ukana subscribe, ujye ukanda like, sharing, maze usige n'igitekerezo cyawe muri comment. Yes, mbahaye ikaze. Uyu munsi rero nifuje yuko turi buganire kuri CBCD, mbihanganisha mu gihe twari tumaze iminsi tutarimo tuganira ku bijyanye n'ifaranga koranabuhanga. Mu ifaranga koranabuhanga ntabwo nari nahagaze, ariko ahubwo nari ndimo nigisha kuri Hope Live. Ndatekereza yuko rero nimba mutayigeze mubona notification, ntabwo nahagaze, ahubwo nuko hari hacemo iminsi ntavuga kuri Pi Network ndetse n'iyi cryptocurrency. Uyu munsi rero nagarutse kugira ngo tuje turebere hamwe kuri itangazo rya BNR, Banki Nkuru y'u Rwanda, yasohoye aho ivuga ngo hagiye gutangizwa ifaranga rya cryptocurrency, aho muri iyi minsi bari mu igeragezwa. Barimo bararigerageza kugira ngo nibura uyu mwaka, muribuka yuko muri uriya mwaka w'ibihumbi 2024 batangaje batubwira yuko 2026 CBCD iri buze gutangira gukoreshwa mu Rwanda kandi neza. Hanyuma rero tukaba dufite update itubwira yuko turi mu igerageza,
turimo turagerageza cyangwa barimo baragerageza iri faranga rya cryptocurrency kugira ngo baze gutangirana n'uriya mwaka w'2026 harimo hakora transaction muri system. Ibiro biraza gutuma ba bantu batunze amafaranga menshi cyane baza kwibaza ngo ese twebwe turaza kubigenza gute ko tutazi ibijyanye na CBC. Navuga ngo rero mwebwe mwarangije kumenya cryptocurrency, mwebwe mufite amahirwe 100%. Aho umuntu azajyana amafaranga akajyana kuri banke agatangira gutanga n'ubusobanuro bwayo. Urugero murabizi yuko barashishikariza abantu benshi cyane, ndavuga ko ari benshi, ni muri rusange. Nimba ufite imitungo myinshi kwandikisha, nimba utarayandikishije uraza gusobanura aho ayo mafaranga avuye, kandi ntiwemereye gutunga fiat money. Biragenda gute? Intambara rero yo kujya gusobanura igiye gutangiriraho. Okay, navuga ngo rero nk'abapayona mwebwe mwamaze kumenya transaction muri system, navuga ngo tayari mwebwe mugiye guhagarara neza, mugiye guhagarara kigabo, ndetse mugiye kuvuga yijyana. Ni mwebwe mugiye kuyobora bariya bari abakungu barabaherwe, aho niba yaratunze miliyoni 100 mu nzu yiwe kugira ngo bajye kuzihinduramo CBCD atarigeze yandikisha umutungo, biraza gutera ikibazo. Yes, biraza gutera ikibazo kuko byanga byakunda. Uzumve nk'iyo ugiye kubitsa miliyoni 10 cyarimwe, ko byagenda kose tangira guperereza bavuga ati uyu muntu yakoze iki, nimba atarasanzwe abitsa amafaranga na gutya, amafaranga agiye kubitsa uyu munsi yakuye hehe. Ibi rero nibyo bigiye kuba muri iyi minsi bagiye gufata fiat money bakazindura muri CBCD. Biraza kuba bisaba kugira ngo ufite ubusobanuro bukomeye cyane, mitambwira abantu mwese mutunze amafaranga menshi aho ngaho mutangire muyabitse gake gake, kuko ndakubwiza ukuri mu gihe uzafata miliyoni 100, 200 ukajya kuzibikiriza icyarimwe, uzatanga n'ubusobanuro. Rimwe na rimwe baguma no kuzifatira bagira ngo ikindi kintu wakoze. Muri iyi minsi yo kwitega CBCD, mu gihe tukiri mu igeragezwa itarashyirwa mu bikorwa ngo itangire ku mugaragaro, atangire afate fiat bazitranslatingemo CBCD, nabwira ngo mutangire mugire gute, mugende mubitse amafaranga yanyu ku mabanke, noneho hazabeho transaction amafaranga ari kuri banke bazi yuko nibura ufite umutungo na gutya, abandi mutangire mwandikisha imitungo yanyu hakiri kare. Nta kintu kigiye kuba umuvunyi atakizi. Yes, niba waratinze kwandikisha tayari biragukoraho nyine. Okay, hanyuma rero reka tuvuge ku bapayona. Yes, tugarutse rero ku ruhande rw'abapayona ndetse n'abandi mu mininga, navuga ngo dushyiremo imbaraga kuko kino nicyo gihe, niwo mwanya wacu wo kugira ngo noneho twongere imbaraga nyinshi cyane tubyaze umusaruro ino mining. Muri iyi minsi rero nabwira ngo dufite mining zitandukanye, kandi ibikorwa byo ku mininga ndatekereza yuko noneho bigiye kwikuba inshuro nyinshi cyane, nimba icyo twari dutegereje turi benshi cyane kirimo kigerwaho muri rusange. Navuga ngo rero byanga byakunda Pi Network iraza gutsinda kuko buri urebye usanga abantu benshi cyane barimo bamayininga ino faranga rya Pi Network, nubwo bamwe bagiye wenda bivumbura kubera ibyo bari biteze bitabonetse, bakagenda wenda batakaza ama account, ariko ndakubwiza ukuri byanga byakunda Pi Network iraza kuyobora muri ruhando tugiye kwinjiramo ryo gukoresha ifaranga rya CBCD. Ndagira ngo rero mpite mbabwira hari abantu bakunda gufata CBCD bakayigereranya n'aya mafaranga ya cryptocurrency. Aya mafaranga aratandukanye. Iyi CBCD nayo ni ifaranga koranabuhanga, ariko noneho rikaba rigengwa n'amabanki.
igengwa na banke. Nimba wenda banki igiye gushyiraho CBCD, wenda iravuga ati wenda mu Rwanda hari umutungana gutya, hani ufite amafaranga na gutya y'amasirikira mu Rwanda mu gihugu, gutyo. Ariko wibuke yuko cryptocurrency n'amafaranga atafite, nta muntu yakontorora, nta n'umuntu ugomba kuza kugenga kuri wa mutungo wawe ubitse. Wenda nimba ufite nka payi ibihumbi 50, ibyo ni iryawe. Nujya kuyivunjisha wenda akagwa miliyoni 80, 100 n'ayandi bitewe n'igiciro ahagazeho, icyo gihe nta muntu uzakubaza ngo ese y'amafaranga bimeze gute, kirazira. Ariko none yibeshye ufate amafaranga atazwi, biraza gutuma ugenda gutanga ibisobanuro byinshi cyane. Kubera iki? Aya mafaranga arimo arakontororwa n'amabanki atandukanye. Yes. Izino rero CBCD nubwo ari ifaranga wenda rigiye kuba ry'ikoranabuhanga, ariko riraza kuba rikontororwa n'ubuyobozi bwa banki. Aho rero niho biza gutandukanira na cryptocurrency, ariko bitavuze yuko cryptocurrency iza gusigara inyuma. Kubera iki? Njyewe wenda nifata paya zanjye ibihumbi 50 nkazitranslatingamo y'amafaranga, beta binyorohera guhita nkora transaction ku buryo bworoshye muri nyafata ya mafaranga yari cryptocurrency nkahita nyashyira muri CBCD ku buryo bworoshye. Ariko noneho niba ufite fiat yaza kukugora, kuko ya mafaranga cyambere cyo barakubaza kuki wafunze amafaranga atari amasirikira. Icyo kibi kibazo. Nimba wenda ujyanye miliyoni 80, barazifungiranye mu gihe azari kuba zimo zikora ibikorwa bitandukanye. Ariko se nimba giye mvundishije payi zanjye kamereza 80 zanjye, cyangwa na transaction muri systeme bite birangira gutyo. Urumva rero ko byagenda kose abapayona cyangwa abantu mu mininga biraza gutuma mwebwe mwunguka cyane kurusha abantu bari bafite amafaranga ari fiat. Iki kiganiro nabwira ngo turaza kukigaho ku buryo burambuye, turaza gukomeza gusesengura iri faranga rya cryptocurrency ndetse n'iri faranga rya fiat ndetse n'iyi CBCD, tuze kureba ngo ese koko mu gihe tugiye gukoresha ino faranga turaza kubyitwaramo gute, turaza kubikora gute, ni iki dusabwa k'abanyarwanda kugira ngo tuze kwinjira muri CBCD tuhagaze gitwari. Yes, ni ikaze rero kuri uyu muyoboro wa P-Mining TV, aho mwese mbatumiye kugira ngo muzabe muza tuganire buri munsi, kandi mugerageze ino video mujye muyisharinga kuri bagenzi bacu kugira ngo muze dufatanye kwiga iby'iri faranga koranabuhanga, kuko niyo nzira tugiye kwerekezamo kandi iza kudufasha kugira ngo tube mu Rwanda, mu kwisi muri rusange turimo dukora ibikorwa byacu nta kimwe cyahagaze. Yes, ndabashimiye rero ubutumwa mbahaye musharinge bagenzi bacu bajye baza buri munsi hano kuri P-Mining TV twige ibijyanye n'ifaranga koranabuhanga, kandi mbizeza yuko umunsi ku munsi ntazahwema kubahereza update igezweho. Bye bye.